Ngo aratwita aje kubeshyera aya, kandi ibyo ngibyo njye ntabwo bindeba. Ibyo ni ibyabo. Ariko se ndenda nsubira inyuma, harya Yaka ntimwamaranye nk'umwaka? Yego, wararenze Yaka. Umwaka wararenze. Ariko mu mwaka mu cyumweru twashwanagamo na kabiri. Mwashwanye nka kabiri, umwe akagenda n'undi akagenda. Ntabwo yagendaga. Ariko se mbarura ubyibura ubwire nk'abantu, yajya nk'umukobwa mugenzi wawe, hari umukobwa uri kukureba akavuga ati: "Gute yubatse agasenya?" Ubundi basenya gute? Ubundi kugira ngo umugabo ave mu rugo rwe cyangwa se umugore ave muri urwo rugo, biba bigeze Muba mwananiranwe nyine. Biba rugeze ku ruhe rugero? Biba rugeze ku ndunduro. Ubundi iyo ugiye nk'umukobwa agiye gukunda, ni izihe nshingano agomba kwihanganira? Oya, inshingano ariko hari n'ibyo utakwihanganira. Wakwihanganira umugabo uzi ugukubita, umugabo uzi ukubwira nabi? Ntabwo byashoboka. Hari ukuntu njya mbibona, wenda mbibwire aba viewers wanjye, hari ukuntu njya mbona ukuntu mwicarana kuri kamera yawe, kuri platform yawe. Hariya mba namutwaye neza. Agomba kuvuga ijambo nkaryemera, uri kumva? Ibyo avuze byose nyine nkabyemera. Kuki mbere utabyemeraga se ari mu rugo, uri mu rugo? Ntabwo byari gukunda. Kubera iki? Kuki uri kumushakamo inyungu kuri Ndamwishyura izihe nyungu? Sankorera se nkamwishyura, uko umwishyura niko nanjye mwishyura. None kuki ariho umwubaha se? None se Nyine ari amafaranga n'umugabo, icyiza ni ikihe? Oya, yakaba ashaka ibintu birenze rwose. Yakaba ashaka ibintu birenze. Aba ashaka ibyubahiro birenze cyane. None se ni ukuvuga ngo wenda mbariza aba viewers wanjye, ayo mafaranga umuha hano kuri platform yawe, iyo uyamuha mbere mubana mu rugo? Ubundi mbere naramwishyuraga rega. Wamwishyuriraga iki? Ibiganiro twakoraga. Munabana mu rugo? Oya, tubana tutari abana. Mutari abana? Oya, ariko Twabaga tubana, ntabwo ariko n'ubu tutandukanye mwishyura nk'abandi bose. Oya, ariko mukoze cano ariko mubana nubwo Iya mbere barayibye, ku ya mbere naramwishyura. Ese na nisa ntabwo iragaruka? Ntabwo iragaruka. Ariko amakuru mfite ngo nuriya muntu ngo mukundana rwose ngo niwe Bande se? wayijyanye. Bakundana? Oya, ariko reka nako nkavugeho, reka nako nkavugeho. Mwabaye. Reka nako nkavugeho, uriya mujene warambitse iriya foto yabagukubise ingumi, urumva bavuga yuko ari we wajyanye iriya channel, nibyo cyane ntabwo ari byo? Nta mpunga nabatera. Kubera iki? Batazagira icyo baba bakavuga ngo hariya ngo nakubukeba. Ngo nakubukeba, bivuze ngo nta nubwo wagera mu rugo rwe. Hanyuma se Yakora iki? inyuma ya kamera ubona mubanye gute we na mukeba wawe? Harya ngo ni mukeba wawe? Duhurira hano mu kazi, nta handi duhurira. No kuri telefone se? Nta nimero yiwe ngiye urubanza n'abatagira iyanjye. Kubera iki se kandi muhuje umugabo? Wakagombye Nabamubaza kumwegera. se iki nyine ngiye muje umugabo nawe? Oya. Murahuje, ni kuvuga njye nkanjye ku ruhare rwanjye numva nka Liliane yakagombye kwicara ukamuganiriza, ukamuvuga ati Muganiriza se iki? Ngiye hari umuntu wigeze unganiriza? None uri kumubwira ngo genda nawe. Ejo nako yakoresheje ikiganiro baguze amajyambere. Ubusa arabajya ishuka se yayiguze bitandatu hano se. Si twari turi nanjye yamutoreye kariya kabara. Ehe, kariya kabari niwe kamutoreye? Ni njye yavuze ati: "Aka kabara ni keza nyine, iyo ushashe ubona bigaragara neza." Ngo n'amabasi, ngo yaguze n'amabasi, ngo n'amasahane n'ibiki byose. Kuraje nyine. Kuraje. Urabona yuko bigaragara yuko rero uriya mugabo ashaka kubaka mu by'ukuri. Ashaka umugore, ashaka umuntu umwitaho nyine, akagira aderesi. Akagira aderese mu by'ukuri. Barumbwire, Yaka nta kintu uzamukeneraho nyuma y'ubu buzima? Oya, Nyine nyuma n'ubu y'ubu ndamukenera, n'ubu ndamukenera. Kumva ikiganiro tukavugana nyine bisanzwe. Nanamushimira buriya nubwo twashwanye, ajya uzamo agahamagara mu rugo atakira akantu ka Hari igihe ajya kohereza no ku mafaranga. Kandi nanjye mushiki we yamamagara ati: "Mfite iki kibazo n'iki," nkamukubita ibyo bibiri. Ni uku ubundi twibaniyeho. Na mushiki we hari igihe ajya guhamagara? Tuvugana na famille ye. Muvugana na famille? Cyane. None se wenda njye famille ntabwo nabasha kuyigeraho, byibura wanyuraho inyuma gatoya, wabonye famille yarabyishimiye se? Kugira ute? Gushaka? Kuba mwaratandukanye agashaka uriya. Ntago turavugana cyane. Kandi yakagushaka ni uburenganzira bwiwe. None se we kuzi nka famille, ubona izabyishimira? Eh? Ubona izabyishimira famille? Famille ye wenda harimo abazabyishimira n'abatazabyishimira. Ubwo igihari ni iki muri make? Na hano. Turi mu kiganiro ngo nimushakana nzabashakira kado nziza, ngo iyo kado ngo tubwiwe ngo ibyo uzaba uzanyemo, ngo nimba atazarabuje kuturoga, ubwo rero kuva ubu. Erega biriya ni iby'imbere ya kamera, ariko burya no kuvuga ku mutima. Hari igihe baba bakomeje. Eh? Hari igihe baba bakomeje. Harya ariko buriya Yaka ntabwo afite kuzagaruka mu rugo iwawe, byera akavuga Oya, ati akaza agaruka mukoreshe content. Mu rugo iwawe byera akaba yanacumbika. Oya, apana ibyo kurara. Akaza akagenda. Akaza akagenda, uramutse anywereye nk'agacupa muri karitsiye z'iwanyu buki Azajya imvura anywera se. imvura ikagwa Nk'ubu akabura uko yaraye ataha. ari iwacu. Yaraye mu rugo iwawe. Yes, nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana mwe mwakoze subscribe kuri Angelique Web TV. Nkushimira wowe wakoze subscribe, reka nkubwire n'amafu amafufu amafaranga agufurebenge. Muri kumva inyuma ya kamera kuri mikoro ni wa muhungu wanyu Dani Citatere cya Mutabazi Rutarimbana ibinyoma, intore idatoragura amayogi. Tugarukanye na Dusabe Wayaka. Ntabwo akiri uwayaka. Naridekaraye, ntabwo nyiri uwayaka. Waragize gute? Naridekaraye. Ntabwo nyiri uwayaka. Ubu ngubu uri uwande? Ubu ndi njyenyine nyine. Ubu ndi single mother. Uri single mother? Mbabarira umbwize ukuri, ikivuze ngo waridekaraye, si yegereze mikore neza. Oya. Utubwire. Naridekaraye, ntabwo nyine nayakubwiye, yahise yishakira undi mugore. Nanjye ubwo nda None se tukiri aho ngaho, kuba Yaka yaragiye hari ikintu wahombye? Oya. Nta na kimwe wungutse? Iki wahombye iki? Ntacyo nungutse, nta n'icyo nahombye. Bivuze ngo se mukiri kumwe nta nyungu Yaka yari afite? Yari azifite kuko yahahiraga urugo. None se uravuze ngo ubwo se urumva utarahombye? Nahombye si n'ubundi, si byo simbyikoreye. N'ubundi ndabyikoreye, ugomba kwiyakira umugabo yaba ahari, yaba adahari, ko wabyikorera. Byose wabyikorera. None se Dusa, unkurikije aho yagiye urabona bimeze gute? Duhe Aho amayange. yagiye rero aracyafite amava muhira, aracyafite nyine harya bayita ngo ngiye gucumura. Buriya niko bimeze, ubwo tuzabibona Yes, nkwicaza ahangaha rero uwumwe byibura ngo tuganire, umbwire amakuru neza, sibyo? Cyane cyane kuko wowe uzi Yaka neza ijana ku rindi. Ubona Yaka se ruriya rugo ruhari cyangwa Yaka ukuntu ateye, kuriya mugore nazaba ari umuntu wihangana. Yaka ukuntu ateye birakabije. Ubona bazapfa iki wowe ubirebye neza? Azapfa iki? Yakazamuzana uriya mugore, mbona ashaririye, mbona akazi. Kandi ubona yitonda. Yitonda se he? Ariko buriya abagore buriya bajya bavuga ngo abagore muraziranye. Wabonye ashaririye mu buhe buryo? Nabonye ashaririye, hari ukuntu aza mu kiganiro kandi hano tuba turi mu kazi, agahita arakara, agahita ahindura isura. Mwana yaje. Ariko nsubire inyuma gatoya no kuri mushuti wiwe, wabonaga yuko Diane nawe yaje atuje, mwanamubwira nabi akarakara, ariko ngo namusigaye muganira. Inde? Diane? Diane wa Nzovu? Njyewe nta nubwo nigeze mubwira nabi. Ariko nyine nawe urabona ko bari abakobwa, murabizi nizo tekinike mukoresha. Nawe wibuke uko waje ucecetse. Oya, njyewe rega kuza, njyewe ntabwo naje nikira kuri kamera. Ikintu nicara namezi 8 wa mugore wo mu rugo. Wa mugore wo mu rugo. None se ubundi ikintu ni gute byaje kuza kuri kamera? Ndasubireho inyuma gatoya. Dushwanye na Yaka, kuko njyewe ibya kamera ntabwo nari mbizi. Dushwanye na Yaka rero niwe nahise mbimenyera. Nawe wahise ubimenyera yuko ajya kuri ugomba kujya kuri kamera. Yuko nyine naza ukampa ibyo bingahe nkicara. Mbwira nk'umuntu wawe warakoheje Ibyo shyira mu biki? kuza kuri Nta kamera. n'umwe. Eh? Nta n'umwe. Urareba kuza kuri kamera mbere ntabwo nari nzi ese kuri kamera bahemba ute, bagira ute, niyo yanjyanaga ahantu. Uretse wari uzi ko kamera ihemba? Ntabyo nari nzi. Niyo banjyanaga ahantu bayahaga Yaka nyine, nkumva ko ari ibyo ngibyo. Ukagenda ukavuga. Nkagenda tukavuga. Barumbwire, ndabizi yuko wabonaga kamera uzana na Yaka. Wenda turigusura inyuma ho gakeya, uza kureba Yaka n'undi wamubonye kuri kamera bwa mbere na n'isanda cyakwaza iki kibazo. Mbwira ikintu cyagutunguye muri kamera ukicara imbere ya kamera, ikintu cyakugoye. Eh? Ukicara imbere ya kamera, ikintu cyakugoye ni Ubwa iki? mbere nkibona narayitinye nyine, nkajya mbona ni ibintu bidasanzwe. Ariko nk'ubu urabona kamera yo twahitaye hirya iriya Uriya rose. Wagira ngo ni imbunda yahora kera, ntabwo nari kuyejya, ahubwo guhita mvuga ati hano bagiye kunkubita. Ariko ubu ngubu nyine ni ibintu namenyereye, ni ibintu nisiretinzemo. Yes, tugaruke rero imbere ho gatoya ku mu ex wawe, niko twabyita. Ex, ex. Ariko No, ararakaye avuye mu kiganiro. Urabona yaje. No. Arahiye, arahiye. Fate. Cyakoze urasekeje. Ese umuntu baramubwira agahita yivumbura, akava reba na buriya avuye mu kiganiro. None se kuki aba yumva yuko agomba kuva mu kiganiro? Yes, twikomereze. Wowe uri no kumureba. Kureba ruguru, ireba abantu banjye. Liliane Liliane bamutwikiye mu kiganiro, ahita buri gihe iyo bamuhujije n'umuntu akamutwika, ahita yihagurukira mu kiganiro. Ariko we nta muntu baguhuzaga ukumvuramo arakubangamiye? Noheli buriya ni kandi nawe naramumenyereye. Ntiwahwanya bamuhuje nawe, arakumanuka akazamuka, ariko njye nawe amaze kubona nyine ko ari ibintu bisa. Ariko nawe wamanutse Liliane, uramubwira ngo dore aratwite, ngo avuye ku wundi mugabo. Ntabwo nigeze amubwira ngo dore babyanditse muri comment ngo aratwita, aje kubeshyera aya, kandi ibyo ngibyo njye nta nubwo bindeba. Ibyo ni ibyabo. Ariko se ndenda nsubira inyuma, harya Yaka ntimwamaranye nk'umwaka? Yego, wararenze Yaka. Umwaka wararenze. Ariko mu mwaka mu cyumweru twashwanagamo na kabiri. Mwashwanye mu nka kabiri, umwe akagenda n'undi akagenda. Ntabwo yagendaga. Ariko se mbarura ubyibura ubwire nk'abantu, yajya nk'umukobwa mugenzi wawe, hari umukobwa uri kukureba akavuga ati gute yubatse agasenya, ubundi basenya gute? Ubundi kugira ngo umugabo ave mu rugo rwe cyangwa se umugore ave muri urwo rugo, biba bigeze Muba mwananiranwe nyine. Biba rugeze ku ruhe rugero? Biba rugeze ku ndunduro. Ubundi iyo ugiye nk'umukobwa agiye gukunda, ni izihe nshingano agomba kwihanganira? Oya, inshingano ariko hari n'ibyo utakwihanganira. Wakwihanganira umugabo uzi ugukubita, umugabo uzi ukubwira nabi? Ntabwo byashoboka. Nuko ni ukuvuga ngo uramutse ugiye atagukubita, akakugaburira, akakwambika, nta kibazo. Akishyura n'inzu, ewana. Nta kibazo. Ariko ntabwo umuntu umbwira nabi mu buzima. None se we kugukubita, ubundi uramutse umuhunze hari Buriya ikibazo? kugira ngo umbwire nabi unyurire unyurire, wankubita, ubundi bigahita birangirira aho. None se we yaragukubise rero aho kugucyurira, urangije uhita unamwirukana? Ndetse wafata umuntu w'umugabo ukamwirukana? Niwe wijyanye se? Oya, ariko kuri kamera ugiye utangaza uvuga oya. Ntimwigeze mwirukana, ni wowe wijyanaga, kandi kugenda bwari uburenganzira. Oya, ubu ngubu uva Ubu ku ngubu bavuga ati Liliane anesheje umutwe, nawe twamusanga hano ku Nganji, niho wabibirindiro byiwe. None se mu by'ukuri hari ukuntu njya mbabona njye ku ruhande, nubwo ntabwo nkunda gufata ibintu bya behind scene, hari ukuntu njya mbibona, wenda mbibwire aba viewers wanjye, hari ukuntu njya mbona ukuntu mwicarana kuri kamera yawe, kuri platform yawe. Haramba namutwaye neza, agomba kuvuga ijambo nkaryemera, uri kumva? Ibyo avuze byose nyine nkabyemera. Kuki mbere utabyemeraga se ari mu rugo, uri mu rugo? Ntabwo byari gukunda. Kubera iki? Kuki uri kumushakamo inyungu kuri Ndamwishyura izihe nyungu? Sankorera se nkamwishyura, uko umwishyura niko nanjye mwishyura. None kuki ariho umwubaha se? None se Nyine ari nagomba. amafaranga n'umugabo, icyiza ni ikihe? Oya, yakaba ashaka ibintu birenze rwose. Yakaba ashaka ibintu birenze. Aba ashaka ibyubahiro birenze cyane. None se ni ukuvuga ngo wenda mbariza aba viewers wanjye, ayo mafaranga umuha hano kuri platform yawe, iyo uyamuha mbere mubana mu rugo? Ubundi mbere naramwishyuraga rega. Wamwishyuriraga iki? Ibiganiro twakoraga. Munabana mu rugo? Oya, tubana tutarabana. Mutarabana? Oya, ariko Twabaga tubana, ntabwo ariko n'ubu tutandukanye mwishyura nk'abandi bose. Oya, ariko mukoze cano ariko mubana nubwo Iya mbere barayibye, ku ya mbere naramwishyura. Ese na nisa ntabwo iragaruka? Ntabwo iragaruka. Ariko amakuru mfite ngo nuriya muntu ngo mukundana rwose, ngo niwe Bande se? wayijyanye. Bakundana? Oya, ariko reka nako nkavugeho, reka nako nkavugeho. Mwabaye. Reka nako nkavugeho, uriya mujene warambitse iriya foto yabagukubise ingumi, urumva bavuga yuko ari we wajyanye iriya channel, nibyo cyane ntabwo ari byo? Nimba ari, ntabwo mbizi nanjye. Ntabwo ubizi. None se ubu ngubu bigeze hehe byibura? Bigeze kure, barambuje ngo sinzongeye kubivugaho, bazabanze bakore iperereza. Barakubujije. Yes, ibyo tubireke, noneho twigire kuri Yaka, umugabo wawe, navuga ko wenda ari nk'umu ex wawe. Uravuze uti iyo ndi kumukoresha, kandi nanjye ndabibonye, iyo uri kumukoresha umufata neza, muryoshya ryoshya Cyane. utuntu Yakakunda twose. ibyubahiro. No, nyine Ariko ndibaza. iyo yasinze, icyo cyubahiro nta nubwo aba agishaka, ngo hindukira, nimba ashatse kwaje kwakora, ngo hindukira, kugira gute. Ni ukuvuga ngo iyo mwaga muri mu burira, ni nko kugufata nko ku ngufu, nkako nabivuga. Cyane. None se ubona byibura hatazabonekaho kuvuga ngo Reka ngwino nkubwire. Mwihorere ajye nyuma y'ikiganiro. Kugira ngo mwongoze aze hano muri kamera. Urumva, njye nari ndimo ndabaza, ubona yuko byibura habaye ngombwa yuko umwongoshyushya n'undi akagaruka akava kwa Liliane, byakunda? Oya, nta nubwo nabyemera. Uko umeze ntabwo mpangayika, ntabwo mvuga ngo umuntu araza kubita inzugi, umuntu ari hehe. Oya, ubu umeze neza neza. Hari n'amakuru nakuye. Ni byiza kuba Liliane nyine yamufatira abantu. Umutera iyihe nkunga se kuba ari igiye kubana na Liliane? Nta mpunga nabatera. Kubera iki se? Batazagira icyo baba bakavuga ngo harya ngo nakubukeba. Ngo nakubukeba, bivuze ngo nta nubwo wagera mu rugo rwe. Hanyuma se Yakora iki? inyuma ya kamera ubona mubanye gute we na mukeba wawe? Harya ngo ni mukeba wawe? Duhurira hano mu kazi, nta handi duhurira. No kuri telefone se? Nta nimero yiwe ngiye urubanza n'abatagira iyanjye. Kubera iki se kandi muhuje umugabo? Wakagombye Nabamubaza kumwegera. se iki nyine ngiye muje umugabo nawe? Oya. Murahuje, ni kuvuga njye nkanjye ku ruhare rwanjye numva nka Liliane yakagombye kwicara ukamuganiriza, ukamubwira ati Muganiriza se iki gihe hari umuntu wigeze unganiriza? None uri kumubwira ngo genda nawe. Ntagende nyine. Nawe arungurukeye. None mu by'ukuri iyo umurebye se ubona azarwubaka? Gusa ko mbona agira umujinya mubi, baramubwira akaba ari kubisaragiye. Kandi yakabira ntabwo bikunda. Nzaba ndeba nanjye ntanga. Ari ujya wemera ko n'igiti gikora? Kereka nimba azanye igiti. Yaka nta giti ubanza cyamufata. Igiti cyaba kibaye. Sinzi ukuntu ateye, ntabwo byakunda. Ni ukuvuga ngo n'ubundi ubona bitazakunda pe, n'ubundi ni ibihe bikeya. Ni ibihe bikeya ukabona ukaba uvuyemo. Bitewe n'ukuntu, kereka naza yihambira yihangana, kuko wenda akaba umucakara we, nuko mbere nanjye kandi urabona uyu nguyu hano yirirwa atoragura ubufaranga. Rero ukuntu ateye ntabwo baza wenda njyewe nta kintu nagiraga nyine ati ndajya hehe? Njye mfite ikiganiro ari kumufurira imyenda hano ku Nganji. Hano si imyenda yiwe iba hano ku Nganji? Njye niho nasanze ari kumufurira imyenda ye, icyo kiganiro ndagifite. Ariko nabo barakabije. Aha tuba twaje gukora, ntabwo ariho bafurira. Bazajya bafurira aho bari. Nyine we ambwira yuko utajyaga umufurira wowe, ngo nicyo kintu mwapfaga. Ninde wabikubwiye? Yakamwana. Iryo ni isebanya. Ngo ntabwo wamufuriraga, ntabwo wamufataga neza, ngo n'ahanini n'icyatumye murwana ngo ni agasuzuguro. Azashaka utamusuzugura, kuko wirukankana imbwa ukagera ukayimara ubwoba. Reka, yari amabuye, uzi ko nabonaga umutima ugasimbuka. Ariko ukihangana. Nkihangana. Ukavuga uti Nagera mu bandi ngo are ngo ndavuze ngo we hita utaha. Aba nzinze ababinga ndatashye. Ukaba uratashye. Ubu noneho ku ruhare rwawe nk'umugore, ubona noneho ubu ngubu uzakomeza kugumana muri social media se, cyangwa uyirimo uri gushaka amafaranga kugira ngo uzajye mu yindi mirimo? Eh? Uri hano uri gushaka amafaranga kugira ngo uzahindure indi mirimo, cyangwa uzaguma muri social media? Oya, njye nzaza gumamo, ndamukunda. Uzi gukora akazi ukunda, genda nabikunda, kereka nibavuga ngo birahagaze. Ubona ubwo nyine bizaba bihagaze. Nibihagarara uzakora iki rero? Nzareba Ubu ikindi nkora. Nk'igiki harya ushoboye? Nacuruza cyangwa nkareba ibindi nkora. Ukavuga uti byibura, cyane cyane urabona n'umwana noneho agiye kujya mu ishuri, ariko ngo uri kunyuma gatoya, kuki yakutegeza umubyarira? Mbese ndi Imana? Imana ko ari itanga urubyaro, njye nabane na Liliane, wenda azamubyarira. Njye nimba byaranze azarebe indi. Cyangwa muri kubana kuri prank mwahuriraga muri salo? Oya. Urabona ejo nakwakoresheje ikiganiro baguze amajyambere. Ubusara ari abajya ishuka si yayiguze 600 hano se? Si twari turi nanjye wamutoreye kariya kabara. Ehe, kariya kabari niwe kamutoreye? Ni njye wavuze ati aka kabara ni keza nyine, iyo ushashe ubona bigaragara neza. Ngo n'amabasi, ngo yaguze n'amabasi, ngo n'amasahane n'ibiki byose. Kuraje nyine. Kuraje. Urabona yuko bigaragara yuko rero uriya mugabo ashaka kubaka mu by'ukuri. Arashaka umugore, ashaka umuntu umwitaho nyine, akagira aderese. Akagira aderese mu by'ukuri. Barumbwire, yaka nta kintu uzamukeneraho nyuma y'ubu buzima? Oya, Nyine nyuma n'ubu y'ubu ndamukenera, n'ubu ndamukenera. Kumpa ikiganiro, tukavugana nyine bisanzwe. Nanamushimira buriya nubwo twashwanye, ajya uzamo agahamagara mu rugo, atakira akantu kadu. Hari igihe ajya kohereza no ku mafaranga. Kandi nanjye mushiki we yamamaga ati: "Mfite iki kibazo n'iki," nkamukubita ibyo bibiri. Ni uku ubundi twibaniyeho. Na mushiki we hari igihe ajya guhamagara. Tuvugana na famille ye. Muvugana na famille. Cyane. None se wenda njye famille ntabwo nabasha kuyigeraho, byibura wanyuraho inyuma gatoya, wabonye famille yarabyishimiye se? Kugira ute? Gushaka? Kuba mwaratandukanye agashaka uriya. Ntago turavugana cyane. Kandi yakagushaka ni uburenganzira bwiwe. None se we kuzi nka famille, ubona izabyishimira? Eh? Ubona izabyishimira famille? Famille ye wenda harimo abazabyishimira n'abatazabyishimira. Ubwo igihari ni iki muri make? Njye ntago mbizi, no se babereye mu mitima yabo ibyo batekereza. Cyane cyane ariko niwe bakunda, bigaragara ko uriya bataramwerekana. Nawe bazamwiyumvamo. Ubona nk'umwanzi uzaturuka kwa Yaka, urugo rwe rugasenyuka? Ubwabo bo bazisubiranamo. Ni ukuvuga ngo umwanzi aba arimo n'ubundi wo gusenya urugo rwabo. Bana yanjye. Kuko icya mbere ejo Yaka nabakoresheje. ntabwo yakwibwiriza kwigura ipantaro, nta kintu na kimwe yakwigura kereka ari wowe ubimubwirije. Ariko se byibura ajya ava mu kazi akavuga ati: "Akira amafaranga," akavuga ati: "Dore Ahashira kandi yasinda ati: "Mpereza amafaranga yanjye." Noneho bakanagukata wowe uyanamuha. Ko yaguye yuzuye ukaba ari we uyamusubiza yasinze, ariko ari muzima Ari muzima. Buriya bajya bavuga ngo mushuti wiwe warahaha, akagurira n'umugore imyenda n'ibiki byose. We ni ukuvuga ngo iyo avuye mu kazi ntabwo ahereza umugore amafaranga inzu se byibura yibuka Yakakubura akora ibintu bibiri, inshingano: kwishyura inzu, guhaha. Ibyo byo arabikora. Ibyo byo, ariko ntumubwire umwenda, ntumubwire iki, ntumubwire iki. Oya, ibyo ntabwo biba bimureba. Ntabwo biba bimureba. Kare. Umwana se byibura umwana we yamumenya nta kibazo? Ntabwo mbizi kuko Nose ntimwabanaga ufite umwana? Twarabana ni guhaha nyine, apana ibyo kwambara ngo kugira gute. Ntabwo None se dusa urabona uri ahangaha, njye nkunda kwibariza nk'ibi bibazo, uba ubona yuko byibura uramutse ugiye nko mu ijoro, baguha amahirwe yo kujya mu ijoro, bakabwira ngo: "Ndafata ibi bintu bitatu aribyo uzakoresha mu ijoro, ubikure hano mu isi." Ni bike nzakoresha mu ijoro? Hano mu Kubana ijoro n'abantu. Oya, ni ukuvuga ngo fata ibi bintu bitatu abe aribyo uzajyana mu ijoro, nibyo uzakoresha hano mu isi, wahakura iki n'iki? Icya mbere ni ukubana n'abantu ukabacira bugufi. Ese abantu wabafata ukabajyana mu ijoro? Abantu abo usanzeyo. Ubwo icyo ni icya nakubwiye nti baguye amahirwe, ni Imana irakubwira ati: "Mwana wanjye, mu bintu bitatu biri aho ku isi, fatamo ibintu bitatu ubizamukane mu ijoro, aba ari byo uzakoresha." Ibyo nzakoresha se? Icya mbere ni amafaranga. Nase mu ijoro hagera amafaranga? Ntago mbizi. Icya mbere ubwo nyine Nkazamukana abantu nyine tuzajya dusabana, nibyo. Ni ibyo ngibyo gusa. Uramutse ugeze mu ijoro ugasanga ibintu byose nta cyaha cyabagaho uri hano mu isi, ni ikihe kintu wakwicuza aho utarakoze? Sinigeze mba indaya, nta bintu nta byangiye birenze nakoze. Bivuze ngo ntabwo uri umunyabyaha, nta cyaha ufite. Kereka niba ubu ngubu, kandi ubu ngubu nabwo nakwikora. Ariko nta muntu uba utagira icyaha dusa. Ubu nta cyaha waba warakoze? Icyaha kiremereye? Sindi Kereka nimba ari ibingibi byo gutukana, kugirana gute, ibingibi byoroheje. Ibyo ni byo wagiye ukora, nta handi hantu wegeze uhemuka? Nta Ntaho? muntu ndahe ubuse naho. Ku buryo uramutse Nimba naranamwibagiwe azambabarire, ubwo Ku ntabwo. buryo nk'ubu uramutse uvuze ati ukamenya yuko ugiye gupfa, ni nk'ikihe kintu wahita ubwira umwana wawe waba utaramubwiye? Nahita mbwira umwana wanjye? Umenye ko ugiye kuva mu buzima tu. Se namubwira iki? Ni uko se yamwanze, nta kindi namubwira. Nta kindi kintu wamubwira ati: "Mwana wanjye, papa wawe yarakwanze," ibyo gusa, ubundi ukitahira, ukavuga ati: "Ni ibyo ngibyo nibyo bagira." Yes, dusoza rero, gira inama nka Liliane kugira ngo azubake, azabibona hano. Nigeze turi mu kiganiro ngo nimushakana nzabashakira kado nziza, ngo iyo kado ngo tubwiwe ngo ibyo uzaba uzanyemo, ngo nimba atazarabuje kuturoga, ubwo rero kuva ubu. Erega biriya ni iby'imbere ya kamera, ariko burya no kuvuga ku mutima. Hari igihe baba bakomeje. Eh? Hari igihe baba bakomeje. Harya ariko buriya yakanaga afite kuzagaruka mu rugo iwawe byera akavuga Oya, ati akaza agaruka mukoreshe content. Mu rugo iwawe byera akaba yanacumbika. Nubara, oya, apana ibyo kurara. Akaza akagenda. Akaza akagenda, uramutse anywereye nk'agacupa muri karitsiye z'iwanyu buki Azajya imvura anywera se. imvura ikagwa Nk'ubu akabura uko yaraye ataha. ari iwacu. Yaraye mu rugo iwawe? Oya, muri lodge, muri biriya bice. Ese nk'ubwo ari muri lodge akakubwira ati: "Nyamuneka, ntabwo Oya. Liliane ari bubimenye, ngwino", ntabwo wabyakunda? Byararangiye. Nta kindi, ariko ukunda kumbwira ngo byararangiye, byararangiye, ntajya akora nkabona murasubiranye. Nta kibazo. Njye ndifuza ariko ko byibura wajya ushyigikira ruriya rugo, Oya, ndanarushyigikira, ukaruha ndanarukunda support. rwose, bitewe n'ukuntu nzi uriya mugabo. Uriya mugore nagende yihangana ibyo azahura nabyo byose. Ngo baranamubwiye ngo nanajabura ngo nta kibazo, akundaga kujabura. Ahubwo kumuraza isafuriya imbere aryamye gutya, isafuriya ukayiraza hano. Nibyo byiza. Kugira ngo nahindukire ahindukirane ibiryo. Noneho akunda ibiryo cyane. Yes, reka dusoreze ahangaha rero. Abakunzi ba Angelique Web TV, ndagushimira niba wowe watangiye iki kiganiro ukaba ugishoje, ndagusaba gukora subscribe no gukora share. Njye mwumvaga inyuma ya kamera kuri mikoro ni wa muhungu wanyu Dani Kitateri cya Mutabazi Rutarimbana, ibinyoma, intore idatoragura amayugi. Ciao ciao. Ko mayugi wawe wankuye ntabwo ariho nyituye.